urumva narahumutse maze guhumuka none yange narayizinze ndiruka narerutse pe narirukanje noneho umbonye wese urumva ni igitangaza utabashije kugera aho ngaho yaranze yawati glory ni wowe si wowe ni njyewe nti Yesu ni Yesu arampumuye mu none se ngo umuntu ngo ari he none Yesu arampumuye icyo nuko Yesu ampumuye yabaga haje mu maraso yabaga yatangiye kubora amaso yaraboraga ye nabaga nta iyo miti nta yifite hahitaga hazamo amashira ya mashira akazakorwamo n'amaraso aho mbabwirira rero ngo nabonye Imana yego uwo munsi nibwo nari nafashe umwanzuro wo kwiyahura mukobwa igihe tugeze hano munsi ya ambasade kuko we atamukabagari arambwira ati yewe ati rero uyu munsi nahembwe ariko Imana yambwiye yuko ngomba gufata 30,000 nta muntu yambwiye mbihereza aho hantu nahaboneye Imana ndavuga agiye kwiyahura Imana yateguye ibisubizo byawe yari yabiteguye ariko ntabyo narinzi aho hantu niho natangiye kubonera Imana yego urumva nahoraga nyibona kuko iyo ntayibona ntago nari kugira ibyiringiro ariko urumva ibyiringiro nari nabitaye kuko nari nafashe umwanzuro wo kwiyahura Muhira si mfite 8,000 nari ngiye kwiyahura mfite 8 nibyo nayo nizere nzi ngo byonyine minyone nankoraho gutya nzakira ariko hari umuntu Imana yari yarateganyije ariko atangira gusenga nabonye umucyo mu gihe ntabonaga umucyo amaso yanjye yari umwijima mbega ryari icuraburindi ubwo arekuye umucyo ukoze ushobora kubona urumuri ndatangira mbona ibintu nyine by'umucyo arambwira ati se urabona bimeze bite ndahuganira rero ndi kubona nta kintu nabonaga mbere yari umwijima ariko none ndi kubona umucyo yarongeye ashyiraho ikiganza arasenga ararekura amaze kurekura arambwira ati se hari ikintu cyahindutseho ndavuga nti yewe ndi kureba wari utangiye kureba urumva asenze ubwa mbere mbona umucyo ubwa kabiri yarasenze amaze gusenga ararekura amaze kurekura noneho ndeba abantu twegeranye harongera ashiraho ibiganza arasenga batereka umukarani nko muri metero 5 arahuye ati se hari ahantu uri kuhareba ndabwiye ndi kuhareba hari iki yari umugabo yambaye igisurubeti cy'ubururu ubwo abantu barakubita urusaku ruba rwinshi arongera arasenga amaze gusenga arambwira ati hari hakurya uri kuhareba ubwo urabona hano Nyarugenge hakurya yaho uri kureba ahantu kuri kaze ni kazi n'ahandi hantu bacuruza ibintu by'ibyuma ibyo byose nabibonye nk'umunsi ako kanya ibyo byose nabibonye uwo munsi ku itariki 13 nibwo nabibonye kandi nari mpamaze igihe ariko noneho arambwira turi kubireba neza ntago nabirebaga neza nabonaga nyine ari utuntu dutoya arongera arasenga asenga ubwa nyuma noneho ararekura amaze kurekura nibwo noneho nagiye nababwira nti hari hahagaze umwajenti haparitse abamotari hepfo ku muhanda mbo noneho haruguru umuntu yinjiye mu modoka ndababwira nti dore uriya muntu arinjiye mbega mbabwira byose nababwira yuko yakoreraga kera n'ubu ngubu ari yikora ko itahindutse kuko Imana ihora ari Imana ntago igihinduka ihora ari Imana ihora ari rubasha irakora pe na n'isahira cyakora kuko Imana yampumuye Imana mve ngiye kubivuga birandenga urumva narahumutse maze guhumuka mbona yanjye narayizinze ndiruka narirutse pe narirukanje noneho umbonye wese urumva ni igitangaza utabashije kugera aho ngaho yaranze yawati glory
ni wowe si wowe nti ngewe nti Yesu ni Yesu arampumuye none se ngo umuntu ngo ari he none Yesu arampumuye icyo nuko Yesu ampumuye ndaza namaguru ndaza ngera ku kinamba ndazamuka ngeze none muri karitsiye nabagamo birabatungura ti glory inkoni se bayikwidye none se kutari gutemba none ho byagenze gute nabwira nti ngewe nahumutse zonye kunyita impumyi ngewe nahumutse rwose uretse ko batabinyitaga ariko hari n'igihe banabitekerezaga yuko ndi babivuga kudahari umuntu zonye kunyita impumyi si ngewe nahumutse we nabonye binaniranye kwa minyoni umva birarangiye ese nguko ari uko ibitangaza nge ntago nari nzi neza yuko hari uwo yazigamye kuko nkigera hangaha uri iki n'icyo urabona ko ndaraheje y'icyo narahinjiye maze kuhinjira ntago nasanze hanyeze gutya oya ntago hari hameze gutya ahubwo umukobwa niba ari uwanyira ibyondo ntago mbizi yaraje atambutse ararigita arigise aravuga ngo yo ngo mubigete we ngo hano ngo hararigita ngiye kuba mwirembye este aha hantu bishoboka ko bahashinga uyu muntu nkawe ntariko mana ntoya icyangombwa ni uko mbonaho ndyama n'ibindi byose urabizi ubwo bukeye nanjye mpagaze ndarigitangwamo ariko ibi ngibi nkavuganye ibi byose Imana irabireba byose irabizi niyo ifite uko izabigenza urabona uburiri buri hariya ubwo haranava nuko nyine ubwo nk'ubu ngubu hariho agacyo ubundi gushima Imana kuko ndavuga nti ntago ndazinga utwo ndyamaho kugira ngo tutavirwa reka twongere dushimire abakunzi bacu abari hirya no hino badukurikira kuri iyi miyoboro yivuga butumwa turi kumwe n'umutumirwa reka tangire atubwira amazina ye murakoze nitwa Ingabire Gloria Ingabire Gloria Ingabire Gloria mbere ya byose reka tugusabe utangire usenga Imana mbere yuko dukomeza ikiganiro tugushimiye Imana nziza tugushimiye ko waturinze tukatuyeje muri amasati igihumbi kumoka bazima nta gikuba cyaducitsemo izina ryo rihimbazwe Imana nziza rero waturinze ntabwo ari ku bwacu kuko hari abakomeye nyagasani bagiye nyamara twebwe twasigaye mwami ntabwo tubarusha ubwiza ahubwo ni impuhwe zawe mwami Imana uhabwe icyubahiro kakanya rero mwami wohereje abaja bawe mwami ni ukuri wabayoboye mu nzira zose bagenze nukuri bageze ahangaha amahoro mwami Imana uhabwe icyubahiro tukweretse ibiganiro rero tugiye kujyana mwami Imana kugira ngo abari ubiyobora mwami Imana abari wowe wikorera Yesu nukuri rero mwami tukweretse bari hirya no hino bagukeneye ubahe kumenya agakiza kawe ubahe kuba imbere yawe kuko imbere yawe nyagasani niho hari byose imbere yawe niho tubonera amahoro nukuri ndakwinginze ngo ubashoboze Mana komeza kuturinda ndetse no kudufasha natwe dushoboze kuko twebwe ubwacu nta kintu twakwishoboza ibidukwiriye urabizi ibyo nabizatuma tugere mu ijuru duhane n'abera mu izina rya Yesu Amen. Urakoze cyane Gloria n'urugendo twafashe tujya Kacyiru tugiye gusura Gloria ahangaha turi nahagana he neza ahangaha ni Kacyiru akagari ka Kamutwa umudugudu wa Kanserege akagari ka Kamutwa ubwo ni mu murenge wa Kacyiru yego urakoze cyane ni ahantu twageze bitugoye bitewe n'utuyira twebwe ntabwo twari tuhamenyereye ariko dutekereza ko ari uko tutari tuhamenyereye ngewe nitwa abari kumwe Azarias muri kumwe muri iki kiganiro nkaba ndi kumwe n'uri kudufatira amashusho Dieudonné bizwi nayo ni uri kuri kamera iyi ni channel yitwa Urumuri TV iri kumwe n'Umwuka TV
tugiye kubagezaho iki kiganiro. Yego. Gloria, tuje kugusura ubundi kugira ngo ubure aha ngaha wenda twagusanze hano uri wenyine, ubundi uri umukobwa, uri umumama, sobanura abadukurikiye. Uri umukobwa. Hanyuma uri umukobwa uvuka he, uvuka kwande, ukomoka mu kahe gace? Hano ni iwanyu mu rugo cyangwa? Hano ntago ari iwacu mu rugo. Aha mu Nsanze niho nkodesheje. Aho ba naho ukodesha? Hanyuma mu rugo akaba ari he? Mu rugo rero ntago nkazi. Gusa amakuru mfite ni ay'uko naba nkomoka mu karere ka Gasabo, ariko kaka ngaka ndimo, ariko mu rugo ntago nkazi. Uvuka muri aka karere ariko ntuhaza aho uvuka? Oya. Byagenze bite kugira ngo ubuvuka mu karere ariko utazi iwanyu ari he? Uko byagenze, naravutse maze kuvuka, ntago nigeze ndererwa mu karere ka Gasabo kuko umubyeyi wambyaye yari afite ikibazo cyo mu mutwe. Njyewe nakuze namenye ubwenge nisanga mu karere ka Rubavu, umurenge wa Bugeshi. Ubwo rero mama yazana akenge nkamubwira se mama twaturutse hehe, akambwira ngo duceceka mwana wanjye ndeka. Ubundi iryo jambo ni ryo yakundaga kumbwira cyane. Noneho akaba hirya yambwira ati mwana wanjye twa iwacu ni Gasabo. Ubwo rero kuko yanamubwiraga ibyo ngibyo yarahungabanaga ngaceceka. Kuki yangaga kubikubwira mama wawe? Ni ukubera iki yangaga kubikubwira? Cyangwa se ubundi kugira ngo wisangire Rubavu byagenze gute kandi uvuka muri Gasabo? Njye ntago nabimenya. Urumva nakuriye aho ngaho ariko ntago nzi uburyo ki yaturutse inaha ngaha akajya i Rubavu. Ntabyo nzi kuko akenshi cyane iyo nabimuganirizaga yarahungabanaga. Yari afite ikibazo cy'ihungabana, yari afite ikibazo cyo mu mutwe. Yari afite uburwayi bwo mu mutwe. Hari igihe yakiraga ariko mugashobora kuganira? Hari igihe yakiraga tugashobora kuganira, ariko noneho icyo ikiganiro cyo kuvuga ngo ese twavuye hehe, twageze aha ngaha gute, ntago yakundaga yuko tukigirana. Ndumva ari ibintu biremereye. Hanyuma Gloria, waje kugera i Kigali ute, cyangwa se na mbere y'aho ngaho yuko uzi i Kigali ubuzima bwari bumeze gute? Nkiri kumwe n'umubyeyi nari mfite ubuzima bwiza, nubwo yari arwaye ariko yari kumwe n'umuntu ukwitaho, ntabiba birenze. Igihe cyaje kugera rero ubuzima burahinduka. Igihe cyaje kugera kuko nagize ikibazo cy'amaso, aricyo cyane cyane mvuga ngo Imana iranze, nshimira Imana cyane, nkavuga ngo nabonye Imana, kumva Imana mu mwuka, ariko njye mbona narayibonye mu maso. Kuko ikibazo nahuye nacyo kiragoye. Nanjye hari igihe mbikurura simbishikire. Njyewe navutse nk'abandi pe, nkura nk'abandi. Ariko noneho ngeze ku isi ubuzima burahinduka. Bumaze guhinduka, buhinduka, noneho nta n'uwo mfite wo kunyitaho. Urumva ko mama yari afite icyo kibazo. Wakuze ute, nta wundi muvandimwe ufite? Abavandimwe ageze aho ngaho i Rubavu ashaka umugabo, ariko ashaka umugabo waturutse muri Kongo i Masisi. Babyarana abana batatu. Urumva ninjye wari urimo mukuru.
hanyuma ubuzima bwo kuba irubavu no kugera Kigali cyagenze gute ubuzima bwo kuba irubavu rero narakuze nagize igihe cyo gutangira ishuri ntangira ishuri nkigana n'abandi bana nta kibazo ariko noneho ngeze mu wa gatandatu nza guhura n'ikibazo cy'amaso n'ikibazo cy'amaso kuko mama yari afite abapadiri bamwitagaho muri ubwo burwayi bwe bamukurikirana urumva cyari ikibazo kiyongeyeho cya kabiri yaragiye arabitabaza abapadiri bakamufasha bakanjyana ikabwayi bakagerageza kumvuza nkongera ngakurikirana amasomo ubwo rero igihe cyarageze ngeze mu wa kabiri sagonderi nibwo byanze byaranze nagiye Kabgayi yasuye Kabgayi barambwira bati rero nidukomeza kujya tuyakuramo uzarwara kanseri amaso kuko bayakuragamo bakayoza bakayaharura bakongera bakayasubizamo ubwo rero naratashe nyine gusa bampa imiti bamperezaga imiti ituma atandya ubwo natashe nyine mva muri ubwo buzima bwo kutabona igihe kiragera mama arapfa ariko mama ntago yishwe wenda hari nubwo bumuga yari afite ahubwo yaje kurwara umutima umutima niwo wamwishe ubwo rero kwitabwaho kwanjye kubakura hagaze yapfuye yarorohewe icyo kibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe cyari cyaragabanutse kuko ntago iyo yafatwaga ubundi yirukankaga ajya kwiyahura zari ku gipimo cyo kujya kwiyahura ngo noneho akeshi cyane iyo yafatwaga yirukankaga ajya kwiyahura kandi noneho agashaka ko tujyana mujyane kwiyahura urumva nari maze kwegera hejuru nkiri umwana bwo hari igihe yabacikaga ndi mu mugongo bakamufata nyine n'ubundi yaragiye niyo mpamvu abapadiri kenshi cyane bamwitagaho cyane bishoboka hanyuma yo guhagarika kwawe ku ishuri ubuzima bwakomeje gute urumva mama yarapfuye upfuye narahagaze kwiga ubwo amaze gupfa wa mugabo nawe biramucanga maze kumucanga arambwira ati rero ntago ndakujyana muri Kongo ntago ndagushoborana n'aba bana ahubwo ikintu ugiye gukora ugiye kugenda ati mama wawe yari yarambwiye yuko akomoka mu karere ka Gasabo ugiye kugenda uzashakisha umuryango numara gushakisha umuryango aho mama wawe avuka we yarambwiye ngo nzagenda njye aho mama wanjye avuka bo bazakurikirana ahantu yabyaye igihe cyarageze nyine ndaza nzi Kigali naje Kigali ntabona waje Kigali ufite ikibazo cyo kutabona urwo rugendo rwagenze gute ko numva kandi ukomeze kwihangana urwo rugendo rero ukuntu rwagenze nahagurutse mu rugo nyine uwo papa dusezeranyeho ndaza maze kuza nageze i Kigali ariko imodoka najemo nzana n'umugore twicaranye tuza turi kuganira tugeze Nyabugogo agirira impuhwe kuko ikibazo nari mfite yari yakibonye nari mfite inkoni y'abatabona ntacyo banza witabe telefone banza witabe telefone nta kibazo ukomereze wari ukitubwira yuko wageze Nyabugogo umuntu muzanye akakugirira impuhwe komerezaho nazanye n'umubyeyi nyine angirira impuhwe kuko yabonaga ikibazo mfite nagendanaga agakoni nyine k'abantu batabona ikabwayi bari barampaye nyine bamaze kumpakanira yuko batazongera kuyakuramo bahise bamuhereza inkoni nyine y'abatabona ndaza umubyeyi rero yangiriye impuhwe aravuga ati none si ubu
aha ntazi uramenye ujya he ati ngwe na nkujyane nge kugucumbikira ti wenda hari nzagufasha gushakisha umuryango n'ubona na mahirwe hari gihe uzawubona nuko nguko navuye nyabugogo nuko nageze I Kigali umu mama urugendo rwo kubana nawe byagenze gute ubuzima bwakomeje gute mama rero twarajyanye tujyanewe numva yuko ari mu gasyata yarambwiye ati rero kuko sinarebaga sinumvaga ngo aho tugiye ni hehe yarambwiye ati rero ntaha mu gasyata twaragiye nyine tugera mu gasyata ngo ahantu bita ikanyonyomba tumaze kuhagera turabana tumaze kubana bwarakeye agerageza kuba yanjyana ku kagari kawo amaze kunjyana ku kagari kawo arabibabwira amaze kubibabwira arababwira ati noneho aramubwira ati mujyane ku murenge twagiye ku murenge tumaze kujya ku murenge hari ibyo bambajije bamaze kumbaza ubwo barambwira ati ose mana yanjye turabigenza gute banyohereza ku karere amaze kunyohereza ku karere akarere twagiyeyo karere karambwira ati rero birashoboka yuko koko uruwo muri aka karere ariko none n'imiryango yawe irahari ariko ntago bakwiyere ko ufite iki kibazo ntago bakwiyere ko ufite icyo kibazo rwose ntago byashoboka ariko none ho nsubiye inyuma twavuye ku karere n'ubundi tuza kuzongera kujyana ku wundi murenge wa Gisozi ku karere barambwiye gutyo aza kuzanjyana ku murenge wa Gisozi noneho amaze kunjyanayo ubwo tuhageze nabo birabacanga bimaze kubacanga ubwo urumva uko ku murenge batubwiye wa Gasyata ari nako ku Gisozi batubwiye gusa bakambwira ati rero natwe turashakisha amakuru turakomeza duperereze ubwo umubyeyi yumvishije ko bigenze gutyo umubyeyi ntago namenye ahantu anyuze nagumye aho ngaho nicaye ku ntebe haza kuza indaya yabaye kubise ije ngo kurega yasa itwicaranye aho ngaho ku ntebe ubwo baramwakira yahageze mu masaha yo kwira n'ubundi abayobozi batashe ariko umubyeyi ngewe nari nzi yuko wenda hari nkaho yagiye atanagiye ubwo nica aho ngo ku ntebe wenda hari n'abayobozi bari kuhankura ariko kuko bari bazi ko ndi kumwe n'umuntu baravuze ati buriya baracyari kumwe nta kibazo nanjye resi siniyumvishaga yuko yagiye garije rero bumaze kwira nibwo navuze ati wa muntu yagiye Imana rero itagiye uri kuntu ibigenza izana umuntu bamukubise imuzanye ubwo yasanze abayobozi barimo bataha ubwo agira gutya mbega ntibakwita kubye arambwe noneho turaganira arambwira teste kuri hano ndavuga ni rero nazanye n'umuntu ariko sinza ahantu yagiye aho ngo yewe ngo nubwe inkoni ziri kundya ngo ariko ngo ntago ngusiga ngo singusiga ndagucyura nti ndavuga ni nta kibazo uwo mubyeyi rero twarazanye tumaze kuzana turabana tumaze kubana twamaranye igihe pe twamaranye igihe Imana irahandindira Imana irandinda ubwo urumva navuye aho ngo mvuga ngo ntago nzongera gushakisha umuryango ngiye kugenda ntegereze icyo Imana izakora ukivaho ku Gisozi nkivaho ngo ku Gisozi ariko noneho nkiva igisenye hari ijambo nabwiye Imana nabwiye Imana ni Imana rero ndahagurutse ndagiye ariko aho ngiye ntago mpazi ihangane gururinze ihangane ahubwo ntaho ngiye ntago mpansi abariho nyobora mbere umuvandimwe ni wowe mpanze amaso ni wowe ndeba ubwo rero mu kuza gutyo nyine urumva nari mfite iryo jambo nayibwiye nahura n'akababaro nkavuga ni Imana wibuka amagambo nakubwiye sangane
twaraje nyine umudamu turabana tumaze kubana ubuzima burakubita bumaze kukubita noneho ubwo uwo mudamu yabaga muri shambureti yabaga muri shambureti iyi ngiyi ni nini yari ntoya ubwo umudamu rero amahirwe ye bikaba ari byo byago byanjye yaba afite wenda hari umukiriya kuko arambwiraga ngo ngafite umukiriya yaba afite umukiriya uri burare karara muri tuwareti kuko hari tuwareti ni nayo yari dushe yabo karara muri tuwareti bugacya baba wenda hari amasaha basezeranye ubwo akaza kundeba karyama urumva amahirwe ye byari byo byago byanjye baho muri ubwo buzima ariko nkagerageza gusenga ngasenga nkibutsa Imana bya bindi nayibwiye ubwo rero nza kuza kujya mu muhanda njya gusaba ukiba kuri uwo muntu nza kuza kujya mu muhanda nyine njya gusaba ntimubaho yewe nta hantu nageze pe bazi i Kigali yose mara yuko nta muntu utanzi nzi neza yuko nta muntu utanzi pe ubwo ndasaba nyine nahari hakaba higiye ntaha gasanga yasinze utwo nabonye tukarara aho ngaho ugacya nkongera nkagenda ndamaze aribaze imyaka umunani umuhanda ariko noneho nsenga nsenga pe nataha n'ubundi ngerageza Imana nataha ngerageza Imana nkayereka ibyanjye igihe cyaje kugera rero nza kwicarana n'umuntu ndi mu rugo anyereka ibi arambwe urumva ntabyo yanyeretse ariko narumvaga arambwe ati shati hari utuntu turi kuri YouTube hari umuntu ukora imirimo n'ibitangaza ubwo nza kumva umuntu bita Mignone nkurikira n'ibyigisho bye nza kujyayo njya gusenga ngiye gusenga ubwo ngubwo nsanga hari bafite gahunda yo kubatiza ubwo ngubwo nahise ninjira mu ntoza muri gahunda y'umubatizo ndiga barambatiza ariko kwa Mignone kwa Mignone uriya apostre nukuri pe nagiyeyo nzi neza yuko Mignone kuko akora ibitangaza azansengera ngakira nagiyeyo kuko akora ibitangaza azansengera wenda hari nkava muri ubu buzima bugoye ibyo bintu ko ari bibiri ubwo ngubwo rero naragiye ndasenga nkajya nsenga bafata amasengesho y'iminsi itatu nanjye nkayafata mbega ndasenga pe bishoboka ariko kwa Mignone mpakura ibyiringiro umutima wanjye urakomera kuko nari mfite ibikomere byinshi harya nicaraga nkarira urumva najyaga gusenga ntago bya bikomere byasaga nk'aho bihosheje bya bindi bindwanira mu mutima bigasa nk'aho bihosheje hari ibyiringiro nakoragayo ubwo rero igihe cyarageze barambatiza gufata umuntu utabona ukamumanura mu ntuza muri pisine narabikururaga simbishikire kuko urumva nahumye ndi mukuru ndi mukuru uko babatezaga nari mbizi ukuntu badubika narabikururaga nkabimenya noneho nkibaze bazanjyana mu gute bizagenda gute ariko Imana ntago igihe uruko ntibigenza n'ubundi baramanuye barambatiza mukumbatiza nari nzi ngo ndava mu mazi nakize pe n'ubundi nari mfite ibyiringiro yuko Mignone nankoraho ndi bukire ndava muri ayo mazi nakize niwe wambatije yewe n'igihe cyarageze nkajya nifuza gukora kuri Mignone bati narifuje wanga ngo nkore ku mwenda we nakira navuyemo ntakize baransengera bamaze kunsengera banyambura ikanzu nari nambaye mfata indi myenda ndataha baguhaye hariyo nari nijyaniye wowe wari wajyanye yego
ubwo yakanze yo kubatizwa yakanze yo kubatizwa ubwo rero ndavara nubone njya mu rusengero maze kujya mu rusengero nubonde baradusengera ndataha ntaha ntabona ntashye ntabona ubwo nubundi ntago nacitse intege ndavuga n'Imana uzimpamvu ntigusa ndacyari ku birindiro byawe ntegereje ikizankorera ntegereje ibitangaza byawe narakomeje ndasenga nkajya njya gusenga nkajya njya gusenga ariko igihe kiza kugera noneho uwo mubyeyi yabaga yabuze abakiriye twaratemberanaga mu muhanda tukajya za Kimironko ku Kabeza twagiye gushaka ibyo kurya igihe kiza kugera wowe wagiye gusaba urumva aranyoboraga yakwerekaga inzira yagendaga mfashe akaboko nongewe ngasaba ubwo rero igihe cyaje kugera ndaza ndavugana rero maze kunanirwa no kwirirwa ku zuba noya n'Imana nshira iyindi nzira nshobora kujyamo ubwo naje gutega njya hari Nyarugenge maze kujya Nyarugenge njya hari ku isoko ndavugana Imana aha hantu Ni wowe uzahankura. Niba uzi ko nagusenze ko ari wowe muvandimwe wanjye ari wowe data ari wowe mama. Ni wowe uzankura aha ngaha. Nabaye aho ngaho Nyarugenge ndahari. Nyarugenge hehe? Ku isoko. Ku isoko rya Nyarugenge? Ku isoko rya Nyarugenge. Abantu baho barakuzi. Nta muntu utazi. Umujyi wa Kigali nta muntu utazi pe. Kuko ntabaga ku irembo unyuzeho wese akampereza. Ubishoboye akampa hari uwampaga sekane hari uwampaga ijana hari uwampaga 500 gutyo ariko iyo umuntu aguhaye hariya uri gusaba wumva umutima umeze gute nge rero iyo nabyukaga ndabwiraga Imana Imana ndagiye ariko ngende imbere ngiye guhumba kuko hari igitekerezo cyarusi nari narumvise ubwo rero nabana Imana ngiye guhumba ndagiye sinzi aho ngiye ni gusa hari ikidendezi ngiyeho Imana umpe ibyo nkumba iyo yampezaga rero narishimaga abatazi guhumba ni ukujya mu murima wasaruwemo ibintu ukagenda ufata ibyagiye bisigara mu murima niba ari ibigori niba ari ibishyimbo byasigayemo ubwo turagira ngo dusobanurire abatazi guhumba icyo ari cyo ego komerezaho yego ubwo rero Imana nkayibwira gutyo abahigiye nabonaga bibiri abahigiye nabonaga bitatu ngataha mvaho muri ubwo buzima gutyo ariko noneho urumva aho ngaho kwa Minyone buri wa kabiri nakoraga amasengesho nkora amasengesho yo kwiyiriza nkajya kuyarangirizayo najyaga kuyarangirizayo ubwo navaga aho ngaho nahageraga saa 12 nkahava irindi saa 12 nari mpagaze uhagaze wicaraga oya ntago nicaraga wumvaga umeze ute nari ntangiye kuzana ubundi bumuga urumva ari no gufa rya sikapira byarandyaga byarahingunanyije naho hano hantu kuri iyi nyama ya kafu nayo indya mbega magura ndya ntangiye no kujya mbyimbagana gusa hariye nazaga nyine ngashusha amazi kugira ngo buke mbasha kongera guhagarara nabwo wari ukiba kuri wa mudamu mwarabanaga iyo cyarageze wa mudamu aza kugenda amaze kugenda ariko yagiye n'ubundi tukiba naragiye aho ngaho kuri icyo kidendezi yaje kugenda gusiga muri ya nzu nsigara njyenyine n'ubundi ubuzima burakomeza akaba ariwo yikodesha ubwo rero ya nzu nawe se mwana koko nzajya nyakura hehe ariko nsubiye inyuma gatoya amaso yaje kundya tubana n'uwo mudamu nawe se ko ntakuraho amafaranga ngo nongere gusubira ikabwayi nagiye kuri Semisheri ngenda nari mfite transfert nakuye hano haruguru Kacyiru yo kugira ngo nsubire ikabwayi
kuko yarandyaga akandya noneho hari gihe amaraso yashokaga iyo habaga haje mu amaraso yabaga yatangiye kubora amaso yaraboraga yenabaga nta iyo miti ntayifite hahitaga hazamo amashira yamashira akazakorwamo n'amaraso noneho bika bigahita bihinduka ubwo nawe se ndabigenza gute nagiye kuri Saint Michel nyine njya kubereka transferi mbasaba tiki urumva nashatse umupadiri waho ariko rero hari umuntu nkihagera hari umuntu ucuruza amashapure mubyeyi bita Jeannette yarambonye angirira impuhwe amaze kongirira impuhwe aranyobora amaze kunyobora aravuga ati nyaho ihangane urumva ntago twaganiriye byinshi ngo umubwire ubuzima bwanjye bwose ariko kimara kumbona ukuntu nari imeze yahise agira gahinda ubwo padiri twarabananye anyohereza ku mudamu bita Kerere rero niba yaragize ngo ngwiki arambwira ati rero genda uzagaruke naragiye ndataha maze gutaha wa mubyeyi Jeannette amu mafaranga igihumbi ampereza na ji mu gacupa ndataha ko nari ndwaye merewe nabi naratashye ngera mu rugo maze kugera mu rugo ariko n'ubundi ndakomeza ndasenga pe ngira ibyiringiro ntago nigeze ibyiringiro oya ntago nigeze nk'ibyiringiro ubwo rero umubyeyi ndabatashegera mu rugo kwa gatanu wa mubyeyi yari yambwiye ati uzagaruke kwa gatanu barakora kwa gatanu nasubiyeyo maze gusubirayo Kerera kimbona wasubiye ku kiliziya wasubiye ku bitaro nasubiye kuri Saint Michel aho wajyaga kwa katike izakujyana ubwo je Kerera yarambonye aravuga ati yo uragarutse ntindagarutse yaranditse yamaze kwandika arabaye se urashobora gusinya ndavuga nta kibazo nyine zani karamu ndagusinyira nta kibazo yazanye karamu amaze kuzana ikaramu ndamwe noneho wowe ikintu ugiye gukora ugiye gufata ikaramu yanjye umpoza ahantu ngomba gusinya izina riri yarabikoze noneho ndamusinyira ampereza amafaranga 10,000 naraje mpita ntega njya kureba imiti Kabgayi maze kujya kureba imiti Kabgayi nyine n'ubundi ndaza uko genda nshiramo nyine bya bindi bigenda bivamo n'uburibwe buragabanuka ubwo Jeannette ariko ntago byarangiriye aho yakomeje kungirira imbabazi akajya mpamagara ndaho ngaye Kabgayi yarampamagara yewe anyoherereza amafaranga yo kurya 3,000 ubwo nza kuzataha noneho Jeannette aragenda ashaka umupadiri waho mukuru Jeannette harya nuwo ubwo ni wa wundi ucuruza amashapuri yego ubwo ashaka umupadiri waho mukuru amubwira ikibazo cyanjye kuko twari twaraganiriye namubwiye nti rero mbayeho gutya iyo yabonye abakiriye nyine ndahagarara nuko ubwo urumva nari nkibana na wa mugore Arisa ubwo Jeannette wa mupadiri baza kuzampamagara ati uzaze tukubwire nagiyeyo maze kujyayo nge nagiye pe nzi yuko wenda hari ari nk'utwo kurya bagiye kumpa cyangwa se utwenda two kwambara narahageze maze kwagera turaganira ubwo nasanze Jeannette namusanze ahakorera maze gusa kumusanga ahakorera noneho ajya yatuma kuri wa mupadiri nari mfite isezerano rivuga ngo ninge nzagukura hariya kuri cya kidendezi cyanjye n'ubundi ubwo wagiye kwa padiri ariko n'ubundi njya ku kidendezi hari anyarugenge Nyarugenge ku isoko najyagayo iryo sezerano nari ndifite rwose pe ijwi ryaraje rirambwira saa 9 ati nkumura ninge nzagukura hariya yego Umupadiri rero yaraje aransuhuza ngiri mu nkwe umupadiri w'umusaza. Ubwo ngubwo agira gutya arambwira ati tiyo tihangane nyabu nti nta kibazo. Jeannette ubwo uko nkomeza kuganira n'umupadiri Jeannette ararira.
amaze kurira aramubwira ati pade tereka dufotore ifoto y'urwibutso urumva se ngiye nagenzi ngo ni nk'ibyo kurya bagiye kuma cyangwa si myenda ariko sinari nzi gahunda bari bafite kuko Janette ntabyari yarambwiye mbo barayifotora bamaze kuyifotora urumva sinabarebaga sinzi ibyo bakoraga Janette arambwira ati Glory ati kende babaye kubona tugiye gutandukana wese ngiye kujya hehe ntago yigeze ambwira noneho nyuma yaho arambwira nicaye mu modoka arambwira ati Glory rero hari ahantu bagiye kukujyana ntugire ikibazo uzabaho uzarya uzaryama uzajya urwara bakujyane kwa muganga ntugire ikibazo pe ariko ngiye kongera kukubonaho ntago byoroshe ntago nzongera gupfa kukubonaho ati rero Yesu akugende imbere twarahagurutse urumva bafashe amafoto byarangiye tujya mu modoka igihe tugiye mu modoka wa mugore n'ubundi arongera ararira ariko umutima urankubita ndasenga nsengera mu mutima na wese mana ko nagusabye ngo uzansubiza uzangirira neza uzangirire neza ese iyi ni ya neza cyangwa ese mana ngiye he ko ntahazi twaragiye na padiri turagenda tugera ngo hano ngo muri Sainte Famille arinjira urumva banjyanye gutyo nta kintu bambwiye numva yinjiye mwaho ngaho maze kwinjira abamaseri baramwakira bajya muri ofisi yabo baraganira babwira ikibazo cyanjye maze kukibabwira nica aho ngaho ariko muri njye ndi kuburana n'umutima nabana Imana nk'ikimenyetso niba aha ngaha niba ariho wanteganyirije nk'ikimenyetso ndaceceka maze guceceka ubwo ngubwo padiri yagize gutya tumugane padiri rero mwanzanye nta twenda nta kintu mfite reka njye kurewe twenda padiri n'ubundi yankubise mu modoka turasohoka tumaze gusohoka turagenda tugeze ruguru mu mujyi antegera moto y'igihumbi ndagenda ngaruka mu rugo urumva ntago nahise njya kuri rya kidendezi niriwe mu rugo uwo munsi nirwa mu rugo ndi gusenga ndasenga ndavugana Imana nk'ikimenyetso ndashaka ikimenyetso niba hari ahantu koko ariho se Mana ko nagusabye umuryango none ni hariya ubundi bashaka kukujyana he bashakaga ko njya kuba muri Sainte Famille yego kuko urumva ubuzima bwanjye bwari bugoye hari no mu mvura nyinshi pe Janette akavuga ati sema noneho yaramutse niba yaraye muri ya toilette ubu ntiyamuguyeho ubwo rero nanjye niriho ngo ndi gusenga ndasenga hari kuwa gatatu ubwo ngubwo ndavuga ni rero reka njye gusengera ahantu ndagenda njya mu cyumba kire iri ahirya mu kabagari ndagenda njya gusengera ni mugoro urumva niho nayarangirije yaya ndi iminsi ibiri bo ijwi riraza rirambwe nta muntu wampanuriye njye n'ijwi riza rikambwira ati gutya na gutya yego ijwi rirambwira ngo ni njye nzagukura hariya yego urumva natandukanye nabo mbabwiye ntingiye kuzana imyenda ariko ntago byari byo ahubwo ko hari kugira ngo ngende nsenge menye koko niba ariho koko Imana yambwiye kuko yambwiye ko izangirira neza izankura hari ahantu niba ari byo koko ijwi ryarambwiye ati ninjye nzagukura hari ahantu subirayo ntago nigeze mbibwira Janette sinabibwiye padiri nahise nsubirayo bwarakeye nsubira hahandi hahandi ujya gusa barantegereje barambura ku kidendezi barantegereje barambura baranshakisha barambura igihe kimwe Janette aza kumanuka agiye kuri banki arahansanga akimbona akubitwa n'inkuba ati Glory uri hano koko ndahangaha uri hano gukora iki koko uracyari muri bwa buzima ndabwanti rero mubyeyi mfite isezerano
ndi kwisezerano ndeka ndi kwisezerano sinza hujiye ariko ndeka nti gusi neza wagize Yesu yarayanditse ariko ndi kwisezerano kintegereje nihanganye mpagaza ahanga igihe kinini ndihanganye nti ngewe ndi kwisezerano yego nagumye aho ngaho nubundi nkajya nsengera aho ngaho agatotsi kakaza kakanye banananiwe ariko igihe nshindutiye hari nubwo asinziraga hari igihe nasinziraga negamiraga ku cyuma gihari agatotsi kakantwara ariko igihe nshindutiye nkavuga nti ibi wabibonye ngasteka ariko ubundi ni ku muryango neza ihangana ariko ni ku muryango neza ku muryango w'isoko ku muryango w'isoko hangana Imana irakoze narahabaye nkahava nkajya gusenga kwa Minyone basengaga kwa gatanu no kwa kabiri ubwo ngubwo igihe kiragera igihe ryanjye cya saa cyenda ijwi rirambwira ngo shima Imana kuko hari isaha mfite isaha hari ijwi rikangura nijoro rikambwira ngo kangu kusenge isaha yageze noneho na muri ibyo bihe ijwi ryaraje rirambwe ntago ryavuze gutyo ahubwo ryaravuze ngo shima Imana ese ndashima Imana mwana wakoze iki ndabyuka ndasenga ndavuga nti bura ni rya jwi ryankanguraga reka nsenge narasenze ubwo hari saa cyenda maze gusenga ndabyuka maze kubyuka ndaririmba maze kuririmba ubwo narasenze ndangije mfata indirimbo ndaririmba maze kuririmba ndongera ndaryama ntegereza yuko bucya bukeye ndoga maze koga ndongera ndagenda maze kugenda igihe kiza kugera wa mugore naje gutaha nsanga yaragiye yafashe utuntu twose ariko byaribye urumva nge yantoye nta kintu mfite byaribye sanga yaragiye inzira aho ngaho irera yagiye yurihe yagiye ntari nataha ariko wagiye gusa ariko kubera yuko nari mfite urufunguzo urumva yagiye yakinze kuko iyo nazaga ngasanga yigiriye mu bye narakinguraga nkinjira ubwo narakinguye nyine nsanga nta kintu kiri mu nzu nsanga nta kintu na kimwe kiri mu nzu ndavuga niyo yari se warakoraga ukoraho wumva ko ibintu bihari nyine iyo utabona uragenda nyine ugakoresha amaboko ukabakaba ugakoresha amaboko nyine kugira ngo mbega ntabwo yemerwa kumva nubwo buryo bwo kumva yego ubwo rero nsanga umuntu yagiye nyine ndavuga nti Imana rero ibibazo bibaye byinshi noneho biriyongereye ariko mana umbere byose ntaho mfiteho kuba kandi nyiri byondo ari bunsohore mana yanjye mvira ubavu narakubwiye ngo ni wowe data ni wowe mama ni wowe muvandimwe wanjye wibuke ibyo nakubwiye kenshi cyane njya nkunda kuvuga ngo uzibutse iki Imana mana yanjye nayibutsaga ibyo nayibwiye mpaguruka yego niyo mpamvu nkunda iryo jambo ngo ese uzibutse iki Imana tujye tugira neza kugira ngo tubone ibintu tuzibutse Imana tugira dusenge tuvuga ati Imana uyu munsi unuye naragusenze Imana wibuke ukuntu nagusenze ubyibuke nta buryarya ihangane ubwo rero nabayeho muri ubwo buzima nabayese ndajya mbona kode gute koko ariko Imana ntabwo igiye muri gitambo oya nararyamye aho ngaho maze kuryama urumva naraye hasi se habaga magasino hari harimo utuntu tw'udukara ariko dutoye tuba twaragiye dusaguka aho bakoze nitwo twari turimo yego urumva naraye hasi ukeye umuntu nta kintu cyo kwiyorosa nta kintu namafite ukeye umuntu aza kumpereza agasambi twari duturanye nkajya nkararaho noneho ndavuga ni rero hari igihe nagendaga nkabona ibihumbi bitatu cyangwa se ibihumbi bitanu ndajya ndya igihumbi cyangwa se magana atanu
mbo nzigame tike izansubizayo nzigame nayo kubika kugira ngo itariki izagere nishuri nzu batantaye hanze mbaho muri ubwo buzima mba muri ubwo buzima mba muri ubwo buzima igihe kiza kugera nyine nabo itariki yajya kugera nkaba ndayafite nkayatanga itariki yajya kugera nkaba nayabonye nabone igiye kugera ntayo mfite kurya nkabihagarika kugira ngo mbone ikode ry'abandi ntago nigeze mpagarika gusenga ntasenga pe gasenga kuko ibyiringiro byanjye urumva nabihabwaga n'uriya mugabo wo hejuru ne wampaga ibyiringiro ne wampaga gukomera ubigiye tarageze rero mba aho ngaho muri ubwo buzima maze kuba muri ubwo buzima ubwo ngubwo umunsi umwe nigira inama yo kwiyahura ariko mbona senzi yahuze iki birancanga ugisenga se ari ngisenga pe nari ngisenga ariko impamvu nigiriye inama yo kwiyahura nishuraga aho hantu ku itariki 12 nkishura 2025 twari tugeze ku itariki 10 ntayo mfite kandi ugomba kwishyura kuri 12 nari mfite amafaranga 8,000 byonyine mbona ndavuga ni rero aho kugira ngo bane hanze ntabwo nzahora muri reka niyahure nimara kwiyahura mfiveho kuko ndabona byanze naragiye hari ku wa kabiri ndahaguruka njya gusenga ngiye gusenga ndamanuka ndagenda ariko iyo nama urumva nayigize ndi mu rugo ariko umutima uraza urankubita ati oya uragukoze icyaha ariko none ndi mu nzira ndi kugenda n'ubundi ndongera ndabitekereza ndavuga ni ngomba kwiroha mu muhanda bakangunga naragiye rero maze kugenda ndi kujya gusenga ugurumva iyo nama nyigiye kujya gusenga umutima umwe uri ku mana undi satani yawufashe nuko byagenze naragiye maze kugenda iyo utabona abashoferi benshi bazi ikiyi inkoni ivuze barayibahuguriye kuko iyo akubonye amenya ikibazo ufite arahagarara akagusifura ukamenya yuko ariko inkoni wayereka n'abadukurikiye nabo bakayireba ni ukuvuga ngo nagendanaga yino nkoni nagendanaga yino nkoni niyo yanyoboraga ni nayo najyanaga gusaba kugira ngo umuntu amenye ikibazo ufite n'iyi nkoni kuko iyi nkoni igaragaza umuntu utabona ariko ubundi kumva bayivugaho ubundi inkoni iteye ite mva ko hari umwihariko igira utandukanye n'izindi hari ikindi kintu cyihariye cyayo ikintu cyihariye cyayo rero ni inkoni nk'izindi gusa umwihariko wayo ni uko ikuyobora irakuyobora iyo utabona ubundi biba bisaba yuko uyitwara imbere gutya wasizeho runo rutoki kwa mugabuzi ubwo ikiri imbere yawe kuko urabona ibiri imbere niyo igutanga imbere iyo ha imbere yawe hari umukuku iba yahageze igahita ugahita mu kuboko uhita ubyumva utawumva ko igeze ahantu hari umwuga ugahita ugarukira ugahita uhagarara ugashakisha uburyo ki urenga aha hantu kuko uyikoza iburyo n'ibumoso ubundi ukayijyana imbere nangize ngo hari n'izindi ngo basigaye bafite zivuga ngo zagera ku kintu zikavira igasona nangize ngo niye oya ntago ari iyi ngiyi n'izindi zaje iyigeze ku kintu ariko nayo ni nk'iyi ngiyi ni nk'iyi ngiyi ntatandukaniro gusa iyo udashaka nyine kugenda uyikoresha ikintu cyahindutseho nuko yo uyitwara gutya nayo inkoni imbere kuko ntiwayitwara gutya ntabwo byashoboka kandi ukeneye kumenya ibintu biri imbere yawe nayo uyitwara gutya imbere yigeze ku kintu cyangwa se ku modoka ihita ikwereka yuko imbere yawe hari ikintu igahita isona iryo tandukaniro ryayo nyine ihita hahita haza mu ijwi ukumva irasona
ubwo rero naragiye nyine ntago nakoze bya bintu nkuko najyaga mpagarara bakampereza inzira oya nge nahise nambuka ako kanya ariko nana ho shaferi ntago yakugonga yaraje nge nahise nambuka icyo nakurikiranye numvishije karuru hakurya ngo impanuka irabaye noneho nawe yaraje ahita mfungiraho nange mpita ngwa hasi ubwo numvaga yuko nyene niyahuye mbirangije mwashakaga ko mbigezeho ubwo ngubwo abapolisi baraje bamaze kuza baranyegura utabona uri mu nzira utabona ntabwo nabonaga ase koko tutaragira kubindi urabona neza genda reba rwose nta kibazo iki ni igiki iyo ni ikaramu y'ubururu nta kibazo mfite nta kibazo cy'amaso mbega mfite iki ni igiki icyo ako ni agaporoporo agapfundikizo k'ikaramu ni igitangaza cy'Imana reka dukomeze ubuhamya rero ubwo narakomeje nyine barambaza ati none se byagenze gute urumva na kuko bazi ikibazo mfite nta byinshi biriwe bambaza kandi ati nyine yapfuye kwambuka ariko njyewe nari mfite intego ndabihorera maze kubihorera narakomeje njya gusenga maze kujya gusenga naragenda senga maze ubwo ngubwo wari ugeze he wari ugiye gusengera he nari ngiye gusengera kwa Minyone namanutse hano kimicanga ubwo nyine nambutse harya hakurya ngo mpite nzamukana harya kwa Minyone nambutse umuhanda niho nabikoreye ubwo rero naragiye nyine ngera ku rusengero n'ubundi barabwiriza bamaze kubwiriza umuntu umupasiteri uhagarariye Bibiliya mu Rwanda niwe wabwirije abwiriza igitekerezo cya Rusi na Bowazi nubwo numvaga Rusi ariko nari ntarabikurikirana cyane yabwirije Bowazi noneho aravuga ngo ahanga ngo hari abana bavutse nka Bowazi hari n'abandi bana batavutse nka Bowazi bavutse nka Rusi bavutse nka Naomi ibintu nk'ibyo noneho abivuze numva ninjye ari kuvuga uwo munsi ni nka hari njye yabwirije bitekerezaho ndabona nese mpana yenge navutse wenda hari nka Rusi navukiye mu burushyi n'ubundi ndi kubona uburushyi bukinguri hari umunsi nzahura na Bowazi ariko mana nayo ntiyahuye uretse ko wabyanze ntariko nari mbirangije ubwo icyo gihe nasabye Imana imbabazi ndataha maze gutaha barashojeje ndataha ariko kubera yuko iyo basojeje kwa Minyone banywa icyayi icyayi uwo munsi ntago nakinyweye ko nari mfite agahinda ko mu mutima nahise nsohoka ndataha maze gutaha aho mbabwirira rero ngo nabonye Imana yego uwo munsi nibwo nari nafashe umwanzuro wo kwiyahura naratashye ngeze kuri porotayi y'amarembo nyine y'urusengero nahasanze umukobwa kobwa arabwira ubwo nyine ndimo nkoresha inkoni arabwira ngo yo ngoreka ngufashe ngo nkuyobore araje afata ukuboko turamanukana naho ubwo nawe avuye gusengera muri urwo rusengero ntabwo twari tuziranye ntiyaranzi nanjye ntabwo nari muzi umukobwa yagerageje kunganiriza amaze kunganiriza ambwira amazina ye nanjye mubwira yanjye none se ubahe mubwira ahantu urumva twaje tuganira mubwira ku buzima mukobwa igihe tugeze hano munsi ya ambasade kuko we atamukabagari arambwira ati yewe ati rero uyu munsi nahembwe tariko Imana yambwiye yuko ngomba gufata 30,000 nta muntu yambwiye mbihereza tinakomeje kuzunguza mu nshuti zanjye ati nkabura umuntu mbihereza ariko tindi kubona ngiye kubiguhereza haleluya
aho hantu nahaboneye imana aho hantu nahaboneye imana ndavuga agiye kwiyahura imana yateguye ibisubizo byawe yari yabiteguye ariko ntabyo narinzi ntabyo narinzi aho hantu niho natangiye kuboneye imana yego urumva nahoraga nyibona kuko iyo ntayibona ntago nari kugira ibyiringiro ariko urumva ibyiringiro nari nabitaye kuko nari nafashe umwanzuro wo kwiyahura yego Mukobwa Rosa Rosa ndamukunda cyane Rosa ambwira ijambo rikomeye arambwira ati rero humura ndo muvandimwe wawe ujye unyisangaho igihe nta kintu mfite nuzagibona bwanditse kwira ujye umpamagara nimba bafite 500 nzanye nyagushira kuri telefone ugende umwe cyaye ubwo Rosa agize gutya ampereza amafaranga mwira simfite 800 nari ngiye kwiyahura mfite 8 byabaye 38 naraje nkuraho 2025 nishuranyira ibyondo hasigara 13 hasigara 13 bya bindi 13 narabigumanye birantunga noneho nubundi ariko nsubira ku kidendezi Igihe nagiye ku kidendeze nta kintu nabonye urumva narazaga nkayakoraho nkagura igikoma cyangwa se nkagura icyayi nkaryama bugacya nkagenda se hagati aho ngaho ngo kuvuza ibyo ngibyo washoboraga guteka cyangwa ubagaho nyine kubera icyo cyayi urumva nta bikoresho nari mfite n'ubu ngubu ntabyo mfite naguraga icyayi cyangwa se nkagura utwo kurya dutetse nkarya gutyo kuko nta bushobozi nari mfite bwo kuba nagura amasafuriya n'utundi nyine dukenewe ntabyo nari mfite n'ubu ngubu ntabyo urya ute no kugura icyayi nkagura n'umugati cyangwa se hari udusahani mfite hano nkagenda nkagura ibyo kurya nkaza hari akaresitora kari hariya hepfo kabakene uragenda bakaguhereza utwo kurya ubundi ubuzima bugakomeza kuko nta bikoresho ufite dukomeze icyo gihe byakomeje gute nyuma yo gusigarana 13 ukajya ujya ku kidendezi nk'uko wahise byagenze gute nyuma rero ubwo ngubwo byarakomeje nyine nkajya ku kidendezi naba nta kintu nabonye kakora kuri ya yandi kajya kugura utwo kurya nkaryama nuko nkomeza gutyo ariko noneho wibuka yuko hari ijambo Imana yambwiye ati shima Imana navuze ni Imana gushima Imana ubanza ari 30 ubu igihe cyarageze nyine ngumaho ngaho ndasenga undi munsi ijwi rirambwira ngo humura ndaje nkugirire neza ndavuga ni yewe Mana urakoze ariko kandi kanabose Mana aho ngiye aho wabimbwiriye ubundi uzabikora ryari ubwo mbaye aho ngaho n'ubundi ndasenga ndi ku kidendezi umunsi umwe rero mbabwira ngo nabonye Imana nyibona mu maso yewe nahise nkurura Mose ngo yabwiye Imana ngo ariko ngo Mana ngo tuba twavugane ngo ntakubona ngo nzakubona ryari bambwiye yuko ngo Mose ngo atabonye Imana ngo ahubwo ngo abonye ibitugu birenga njye rero mvuga ko nayibonye mu maso kuko yego urumva nagiye kwa Minyone nzi ngo ndava muri Yorodani nakize biranga nari maze iminsi nsenga yewe byaranze hari amasengesho menshi cyane twakoze ndayasenga biranga nyamara nkumva abandi barashima Imana ahasenge maze nsenga nabi ubwo ndagenda nakira mu kintu cyo kuvuga ngo birarangiye Imana ni nangirira neza ni ibyo kuryizampereza cyangwa se ikama nk'inzu sinjye mpangayika nibyo ngibyo ntago niyumvishaga yuko njye ubwanjye nakira nagiye ku kidendezi rero maze kujya ku kidendezi
ngo kukidendezi ni hahandi Nyarugenge ni hahandi Nyarugenge ngiye niko nahise eh yego nahise kukidendezi no hitwa kukidendezi no ubu ngubu ubu ngubu nabwo hitwa kukidendezi kuko niho nakiriye niho nakiriye nkita kukidendezi komeza utubwire rero ubwo nagiye kukidendezi cyanjye maze kujya kukidendezi nubundi urumva nari mfite isezerano ryo kuvuga ngo humura nzakugirira neza umunsi umwe haza kuza umugabo gusa numvishije avuga niyumvisha ko ari umuzungu kuko urumva ntiyavugaga ikinyarwanda yaragiye ajya gushaka umuntu umusemurira wa muntu yaraje abasha kumbaza akajya ambwira ibyo uwo muzungu ari kumubwira noneho nkabasubiza arambwe ariko aza kumbwira ati se urakijijwe ndamubwira nti ndakijijwe asubiramo urakijijwe nti ndakijijwe ndakijijwe pe nti Yesu ni umwami mu buzima bwanjye nti ndakijijwe arambwira ati rero ndagiye ariko nzagaruka ngusengere yampereje amafaranga 200,000 amasoko 200,000 amazungu aragiye nasigaye aho ngaho maze gusigara aho ngaho ariko muri njye iyo utabona ushobora kumenya umuntu muremure umuntu uri mu rugero umuntu mugufiya ubwo bitewe naho avugira wumva hijwi riri ugafatira hijwi riri buriya imana nyine iyo iguhereza ubwenge iguhereza ubwenge no ubundi iyo utari wabyakira kubyakira biraho ariko iyo umaze kubyakira wakira ko ari ubuzima nyine narabwakiriye ko ari ubuzima nta bundi nyine ari ibyo ngibyo urumva umuzungu yagiye mvuga ngo uyu ni umugabo muremure umugabo muremure w'umuzungu ariko noneho yaragiye rimwe na rimwe harya nagiraga ibyiringiro ariko akandi kanya nkabitakaza kuko hari benshi bajyaga banyuraho bakambwira ngo bazagaruka kunsengera ntibagaruke nabo bantu nawe hari igihe ameze nk'ababandi yego ubwo rero yaragiye ushobora kwibagirwa wenda hari igihe wapfiriye ariko ntago nshobora kwibagirwa igihe nakiriye iyo tariki ntago nzayibagirwa mu buzima bwanjye hari ku itariki 13 z'ukwezi kwa 11 uriya mwaka washize ubwo ni 2023 kuwa gatanu muzungu nibwo yagarutse amaze kugaruka noneho azana n'abasemuzi be baraza baramvugisha bamaze kumvugisha aravuga ati ni njye Mike ndi njye Pastor Mike ngarutse kugusengera ndavuga nti nta kibazo mu by'ukuri pe ntago nari nzi yuko aje kunsengera ngo nkira amaso nzi yuko aje kunsengera nkibonera ibyo kurya nkabona ibyo guhumba nkitahira nuko nyine ntago ngiye urumva mu kugira ubundi kuva nava muri Yorodani numvaga byararangiye Yorodani ari uzakirizwamo nibyo nari nizeye nzi ngo byonyine minyone nankoraho gutya nzakira ariko hari umuntu Imana yari yarateganyije hari umuntu Imana yari kuzazana hari umuntu Imana yari yarazigamye ubwo yaratangiye rero arasenga ikintu nabonye numvishije akora ariko ubwo naranabibonye kuko urumva iyo utabona urumva yafashe ibiganza bye abishyira ku maso yanjye aratangira arasenga ararekura amaze kurekura ariko atangira gusenga nabonye umucyo mu gihe ntabonaga umucyo amaso yanjye yari umwijima mbega ryari icuraburindi ubwo arekuye umucyo ukuze ushobora kubona urumuri ndatangira mbona ibintu nyine by'umucyo arambwira ati se urabona bimeze bite ndamubwira rero ndi kubona nta kintu nabonaga mbere yari umwijima ariko none ndi kubona umucyo yarongeye ashyiraho ikiganza arasenga ararekura amaze kurekura aravuga ati se hari ikintu cyahindutseho ndavuga nti yewe ndi kureba wari utangiye kureba
urumva yasenze ubwa mbere mbona umucyo ubwa kabiri yarasenze amaze gusenga ararekura amaze kurekura noneho ndeba abantu twegeranye abantu bose bari banze rwari uruziga bavuga turi kubesha ati none yambaye ndende tinsa guti ndamubwira nturi umuzungu wambaye nina ishati nambaye isa guti yari yambaye ishati y'intuza y'ubururu irimo uturongo tw'umweru ndamubwira nambaye ishati y'ubururu ifite uturongo tw'umweru mbo barambwira ati se aba bantu uri kubareba nyine bagenda urumva bankoresheje ibizami ndamubwira nti rwose ndi kubareba harongera ashiraho ibiganza arasenga batereka umukarani nko muri metero eshanu baravuga ati se hari ahantu uri kuhareba ndabwira ndi kuhareba hari iki ni hari umugabo yambaye igisurubeti cy'ubururu ubwo abantu barakubita urusaku ruba rwinshi arongera arasenga amaze gusenga arambwira ati hari hakurya uri kuhareba ubwo urabona hano Nyarugenge hakurya yaho uri kureba ahantu kuri kazi ni kazi n'ahandi hantu bacuruza ibintu by'ibyuma ibyo byose nabibonye nk'umunsi ako kanya ibyo byose nabibonye uwo munsi ku itariki 13 nibwo nabibonye kandi nari mpamaze igihe guhera ryari guhera urumva ni imyaka 8 nkase mu muhanda tsaba ubwo hari guhera muri 2015 urumva ni hari imyaka 8 mbara yuko wenda hari ya kuntuza hari ya Nyarugenge ko kurumva twazengurukaga hose Nyarugenge mpabara yuko wenda hari nari mamaze nk'imyaka 2 cyangwa se 3 wenda muri corona nyuma ya corona nyuma ya corona Naho mbere yaho warazengurukaga bisanzwe ukiri kumwe na wa muntu twarazengurukaga bisanzwe ubwo rero mbabwira ibintu bihari ariko noneho arambwira turi kubireba neza ntabwo nabirebaga neza nabonaga nyine ari utuntu dutoya arongera arasenga asenga ubwa nyuma noneho ararekura amaze kurekura nibwo noneho nagiye nababwira nti hari hahagaze umwajenti haparitse abamotari hepfo ku muhanda mbo noneho haruguru umuntu yinjiye mu modoka ndababwira nti dore uriya muntu arinjiye mbega mbabwira byose Imana inkorera igitangaza gutyo mbona Imana gutyo Imana inkorera imirimo n'ibitangaza gutyo ndeba gutyo nongera kongera kureba aho isi igeze nongera kureba ibintu biri ku isi gutyo mbona umuntu nongera kumenya ngo umuntu ni inzobe nongera kumenya ngo umuntu ni urukara se urumva ntarabonye Imana mu maso koko ni imirimo y'Imana ni imirimo y'Imana ubwo rero ndavuga ni Imana yanjye aya mavuta nzaba munsi yayo aya mavuta mpumuye aya mavuta atumye nongera kureba ku isi nanjye nzaba munsi yayo uzaba mu biganza bya Kristo mu biganza bya Yesu umva nzaba imbere y'Imana pe nzaba imbere y'Imana mbe mbabaye nemeze gute mbe nezerewe nzaba imbere y'Imana abantu bashidikanya yuko Imana yakizaga kera ubu ngubu ibitangaza byabaga kera ubu ngubu bitabaho wababwira iki ikintu nababwira rero nababwira yuko yakoreraga kera n'ubu ngubu ari yikora ko itahindutse kuko Imana ihora ari Imana ntago igihinduka ihora ari Imana ihora ari rubasha irakora pe na n'isahira cyakora kuko Imana yampumuye Imana mve ngiye kubivuga birandenga pe birandenga dukurikije yuko ufite inkoni y'abatabona dukurikije aho wayikuye ikabwayi dukurikije n'ibindi wagiye utubwira biragaragara neza yuko utabonaga hari abatanga ubuhamya bwo gushishura bwo kubeshya
ariko ibimenyetso biragaragara rwose ko nta wari ubuhamya bw'ukuri biragaragara ko ari ubuhamya bw'ukuri hanyuma nyuma yo guhumuka ubuzima bwakomereje nyuma yo guhumuka rero urumva naje hanga naje mu rugo harya wabaga harya nabaga ntagari hano hanga hamaje nyuma ese ubundi aho hantu mwabaga n'uriya muntu nahagana he naho ni muri kacyiro ari naho ariho wanakomereje ubuzima naho ni muri kacyiro ni muri kacyiro ikintu cyahankoye urumva byari 2025 uwo mubyeyi aza kuyuriza ayurije mbona ntago nayabona ashyira kurangahe yasize kuri 35 nyuma y'uko umunsi ubuzima bwakomeje gute wakomeje kujya ku kidendezi byagenze gute nyuma y'uko mu munsi rero urumva narahumutse maze guhumuka mbona yanjye narayizinze ndiruka narirutse pe narirukanse noneho umbonye wese urumva ni igitangaza utabashije kugera aho ngaho yaranze nawe ati glory ni wowe si wowe ni njyewe nti Yesu ni Yesu arampumuye mu none se ngo umuntu ngo ari he none Yesu arampumuye icyo nzi cyo nuko Yesu ampumuye nabindi inkoni nayizinze mureke nitahire ntabwo nigeze ntega kandi ntabwo nari impazi ntabwo nari impazi waruzi icyerekezo buri umutima uragenda gusa njye nari nzi icyerekezo warantwaraga uri umumotari wakatushobora kunyobya nkakubwira nti mota uciye hehe urumva umutima uko bisa kose ubuzi ubwo rero naritahiye ndavuga nti ubundi si wacu si kakiro siri hakurya ndakata gutya naramanutse muri gare mbanza kuko hari abashoferi bajyaga bantwara bibatsinda bakaza bakashira hano hepfo nanjye narabwira nti sha ntabwo ntwara uyu munsi njye nawe umutse ndagendesha ntabwo nuko ntabishoboye nari kuzenguruka umujyi wose birabacanga bimaze kubacanga noneho haza undi muntu ufite ubumuga bita Gasongo aho ati glory turawe ntiyego none se umusilamu ati none se bigenze ntinjye mpuye na Yesu ntimpuye na Yesu ntigaso ntiyankoni nayijugunye inayijugunye nta nubwo ntega imodoka ni koko nteze imodoka nakongera ngahuma ni uramuke ni nditahiye nahise ntaha nahise manuka ubwo urumva nagiye mpariranya Kacyiro no kubera yuko ariko narinze gusoma nasomaga ku byapa yego ndaza n'amaguru ndaza ngera ku kinamba ndazamuka ngeze noneho muri karitsiye nabagamo birabatungura tigurori inkoni se bayikwibye none se kutari gutemba noneho byagenze gute nabwira nti njyewe nahumutse zongeye kunyita impumyi njyewe nahumutse rwose uretse ko batabinyitaga ariko hari n'igihe banabitekerezaga yuko ndi babivuga kudahari umuntu uzongeye kunyita impumyi se njyewe nahumutse ariko si ibintu uri kuvuga none se urabona hari inkoni mfite nti dore inkoni ngiyi mu gikapu mvuye mu mujyi nanze gutega kugira ngo babibone nimvuye mu mujyi n'amaguru ati none se bya ntihaje munerega naransengera ntiyansengeye ubwo narakinguye ninjira mu nzu benshi cyane bahurura aho ngaho maze guhurura noneho barabati rero kugira ngo tubyemere fata aka kabido k'amazi ugende ujye hari haruguru kuri ambasade nuhagera utari watemba turamenya yuko uri kubona naragafashe Imana yo yakwemeye ikwemeza n'abandi nabo kandi ikabemeza cyane hari ahantu umuntu twambukaga Karigori naragafashe rwose ntabwo bandambuka ndagenda ngera ku ntuza ati turagucunga sinigeze ndeba inyuma ndagenda ngera kuri ambasade ndongera ndakata ndamanuka bavuga ati burya uwo muntu ari kureba babyemera gutyo maze kubyemera nyuma yaho rero ikidendezi cyanjye nagisubiyeho namaze icyumweru mu nzu nta kintu mfite cyo kurya warakize ariko narakize nta kintu mfite namaze ibyumweru bibiri
maze kuma ibyumweru bibiri kuko Mike yaransengera ayaransengeye agera n'udufarangama ariko kubera nari mfite ikibazo cy'ikode mpita nduhereza nyiri byondo ndavuga ni rero naho nasonze ariko mfite ahantu ntege kumusaya nta kibazo namaze ibyumweru bibiri mbonye ngiye gupfa nasubiye ku kidendezi ndagenda nkidaho ndatega maze gutega n'ubundi ndasaba aka kaboko niko kasabaga ubwo ubundi nabaga meze gutya nabaga meze gutya nuko nguko nabaga meze n'agatambaro mu mutwe ndebe gutya ibi ngibi bibaye aho mpumukiye ejo bundi ntago nari meze gutya uwo muntu sinzi niba barafashe mu video sindiza ariko ntago babura kuyafata ariko ntago nari meze gutya nirirwaga gutya meze gutya ubwo rero subirayo maze gusubirayo abantu bambonye ati wa muntu yaradupfunyikiye ntago yatubwiye ngo yaragusengeye none kuki waje noneho ndababwira nti rero wajyaga umpereza ntakureba ariko ubu ngubu ugiye kujya umpa nkureba wajyaga umpereza ntazo ngiriye neza ukigendera gusa nkumva ijwi wenda hari nibo nyihanganisha ukanyihanganisha ariko ubu ngubu ugiye kujyuza uri ndi kukureba umpereze ndi kukureba nabaye aho ngaho bahongaho ubwo Mike nyine yahise agenda ajya iwabo maze tujya iwabo urumva nta makuru ye nasigaranye ntaki biza kurangira gutyo nyine nigumira aho ngaho maze kuguma aho ngaho nyine ejo bundi nibwo yagarutse amaze kugaruka nyine arambwira ati rero ati ninjye pasiteri Mike ati ndashaka yuko ujya guhamya ibintu Imana yagukoreye ndabona yewe ntindayihamya ntibavuze yuko wamfunyikiye ariko ntago wamfunyikiye maze amezi atanu ndi kureba ariko nanjye naragiye nijoro ndaryama uwo munsi kuko nageraga mu nzira bakambwira ati nabamaje ngo baraza ngo bakakwereka ibintu by'ako kanya hacamwo igihe bikarangira nanjye nuburaga amaso nkareba kugira ngo ndebe niba wa mwijima wagarutsemo ndikureba ntimana ndikureba ntiwankoreye igitangaza ntimana we dushimwe ukwezi kwa mbere kurashira kwa kabiri kurashira amezi atanu ararangiye ndikureba ubwo rero naje kuva hariya ukuntu nahavuye Mike yaraje nyine aravuga ati ngo ntujye guhamya iby'umwami yagukoreye ubwo rero ndahamya pe ndahamya mvuga imirimo y'imana kuko imirimo y'imana iratangaje urumva nari nzi neza yuko Mike atansengera ngo bikundi nta nubwo ngenda nabitekereza yuga ko we nawe nyabinaniranye kwa minyoni birarangiye ese nguko ari gukora ibitangaza njye ntago nari nzi neza yuko hari uwo yazigamye hanyuma ubuzima bwo gukira nyuma yaho ubuzima bwagenze gute ubu buzima bwa none bumeze gute ubuzima bwa none rero n'ubundi birakomeye ariko nubwo bikomeye mfite Imana Imana yabashije kumpumura Imana yabashije kuvuga ngo nongeye kureba ku isi iyo ngiyo ntaho yagiye aha twagusuye uhishyura ute ubahute mu buhe buzima uko mbayeho ubwo Mike yaje hari udufaranga yampaye ndaza ndatwishura ubundi yasanze ubaha yasanze mbaha ngaha kuko yamaze kuyuriza nshakisha ahantu ho kuba noneho mpashakishije nari mfite udufaranga n'ubundi nari narakuye ku kidendezi nari mfite ibihumbi icumi mpamagara Roza wa mukobwa
wa mukobwa ntago yandetse wa rusa mwahure kwa murusengeri ntago yandetse ntago yandetse nahubwiye rero inzu narindi nkoko bayurije ndajya hehe nira toilette ko nayijyagamo nubundi bigaragara ko mpaba noneho niba barayikinga ndabigenza gute Rosa yarambwiye ati humura ati mpana ntago iri burira igitambo Rosa yampaye udufaranga nongera kuri ayo ngayo ndaza nkodesha hano maze kuhakodesha ninjiramo hano aho amaze igihe kingana iki maze amezi atatu bahamaze amezi atatu kunzi bacu barareba ahantu aba ariko twizeye yuko Imana ikora imirimo n'ibitangaza iby'abana b'abantu badashoboye Imana irabishoboye reka niki wabwira umuntu wese waba waragize icyagufasha cyangwa se n'abantu batakaza ibyiringiro ndashima cyane cyane Imana ndashima Imana ko yanyoboye aho abantu ufite ijana akaba yarimpaye kandi akari impano umutima ukunze kuko ntabwo umuntu yaguhereza akwanze niyo mpamvu rembaje gushima Imana cyane kuko Imana itagenda ibazana ntabwo mba narabaye cyangwa se n'ubu ngubu ntabwo mba nkiriho nkongera ngashimira abantu bangiriye neza nabayeho muri ubwo buzima mbaho pe irantunga mbasha kubaho ndashima Imana cyane nshimira n'abantu bangiriye neza nkongera ngashimira Rosa cyane kuko ahora nzirikana uko bwije n'uko bikeye Rosa Imana imuhe umugisha nyavuga nti Rosa Imana ijye gukubira ibyo ukora byose Imana ari hose yumve Rosa ko natwe tumusabiye umugisha kuri ahari hose Imana ibyumve yuko musabiye umugisha ubwo rero nkongera bega njyewe mfite ibyiringiro mfite ibyiringiro izabigenza neza ikintu kingora cya mbere kituma ndara ntasinziriye ni no naho kuba koko iyo nta hantu niba nta hantu mfite ho kuba ndavuga nzajya muri rigore nzasangamo marine zizanyica urumva nicyo kintu cya mbere naho inzara yanjye ariko mfite aho ntaha mfite aho kuba nta kibazo kuko urumva byabindinze kujya kuba muri rigore wenda hari mayiwa bikazansangamo ikanyica ikaba yangirira nabi n'ibindi ugendanye no kurya rero urumva nabaga ku kidendezi cyanjye ariko ubu ngubu sinkijyayo mu bigendanye no kurya ubu ngubu rwose pe ntabwo mbayeho neza kuko ntacyo kurya ubu ngubu mfite dahari nta n'ibikoresho mfite ngira ngo murabireba iyo wenda hari habonetse icyo kurya ubwo n'udufaranga nkagenda nkagura igikoma nkagura icyayi n'irindazi kuko nta kuntu nabiteka kuko nta bikoresho noneho ku kigendanye no kwambara ni ukuri nambikwa n'Imana njya kubona umuntu nkabona ampaye agakanzu Imana iranyambika umuntu akandeba gutya akavuga ati yewe nzakuzanira akajipo akakampereza ubungubu ejo bundi hari uwampaye agakanzu umuntu bita Winnie Imana izamuha umugisha izamwongerere yampaye agakanzu teta yarakanzaniye ni ukuri Yesu amwongerere amukubira umugisha narishimye ndishima cyane ndavuga nti bya bindi koko Imana yambwiye nibyo koko Imana iri kujya impereza abavandimwe urumva kuba ntarabonaga nkaba narongeye kureba ku isi ndamutse mbonye ikintu cyo gukora sinjye nirirwa nigungiye ahanga kuko uzabicunge ya wiriwe mu rugo wirirwa wigunze n'ubundi ariko ibitekerezo biraza gusa iyo mbonye bije mfata bibiliya ngiriya hariya ngasoma
namara gusoma nkagira ihumure ariko ngiri ubuntu nkabona igishoro rwose nakora nkabasha kwiteza imbere ku buryo uwo ari we wese yaza akareba iby'Imana yakoze akareba wa wundi utarabonaga wa wundi wirirwaga ku kidendezi nanjye ko hari icyo nashobora ko hari ibyo maze kugeraho intego mfite nabwiye Imana nkimara gukira nabone Imana urampumuye nongeye kureba ariko noneho umpe ubushobozi umpe nanjye icyo nzatanga kandi noneho nzajye kureba ba bandi bari nanjye nari meze nkabo bari hasi kugira ngo mbabwire iby'Imana ikora mbahereze ibyiringiro nagize nabo babigire ko nabo nibagira kwiringira Yesu ko harahazabakura ikintu nabasaba rero rwose nk'abakozi b'Imana nk'umuntu ukorera Imana nk'umuntu ufite umutima wa kimuntu mbere na mbere ahantu ndi kuba ngira ngo mahabona nuko wenda hari ntabona ahantu ho kuba hagaragara ikindi nk'abasaba kuba nabona igishoro nanjye nkagira icyo gukora kugira ngo ubuzima bwanjye bukomeze rwose uzabikora Yesu azamuha umugisha Yesu azamugirira neza nk'uko yangiriye neza nk'uko afata impumyi akayihumura uzangirira neza no kuri Yesu nazamugirira umugisha kuko nkigera aha ngaha uri iki n'icyo urabona ko ndaraheje y'icyo narahinjiye maze kuhinjira ntabwo nahasanze hameze gutya oya ntabwo hari hameze gutya ahubwo umukobwa niba ari uwanyiri ibyondo ntabwo mbizi yaraje atambutse ararigita arigisa aravuga ngo yo ngo mubigete we ngo hano hantu ngo hararigita mwese mpamvu ngiye kuba mwirembye este aha hantu bishoboka ko bahashinguye umuntu nkawe ntariko mana ntoya icyangombwa ni uko mbona aho ndyama n'ibindi byose urabizi ubwo bukeye nanjye mpagaze ndarigita ngwamo ariko ibi ngibi nkavuga ibi byose Imana irabireba byose irabizi niyo ifite uko izabigenza urabona uburiri buri hariya ubwo haranava nuko nyine ubwo nk'ubu ngubu hariho agacyo ndi gushima Imana kuko ndavuga nti ntago ndazinga utwo ndyamaho kugira ngo tutavirwa reka dusabire umugisha abantu bose bajye bagira umutima w'urukundo bakumva bafasha abababaye abakennye imfubyi abapfakazi abadafite shinge na rugero bakabitaho Imana ibaha umugisha reka tugushimire kandi Gloria ko wemeye kuduha ikiganiro kandi n'uwo Imana yakomanga ku mutima n'undi wakomeza ukaza ukamushyigikira Glory uramutse ubonye uburyo wumva wakora iki urabona rero nirirwa aha ngaha pendi mu buzima bugoye kuko niba nta kintu mfite mu nzu nta gikoresho nta cyo kurya urumva ubuzima buragoye ariko noneho mfite ibyiringiro ni ukuri ibyo byiringiro ndabifite pe nyine wumva wakora iki mu buzima busanzwe hari imirimo ujya wumva washobora hari imirimo ujya numva nashobora nacuruza mbere na mbere nacuruza mbonye n'akazi runaka nagakora n'uwagira akazi Gloria yamuhamagara n'uwakumva hari ubundi buryo wamushyigikira wamushyigikira Imana ibamugisha reka tubashimire bakunzi bacu mwabanye natwe Imana ibamugisha tuzongera ubutaha murakoze cyane.